narafunzwe mfunguwe nsanga umurima wanjye wa mama barawugurishije banyima amafaranga yawo abandi baturage bahatuye barambwira ngo uzagenda ufatire ihene ngo uzapfe kugenda bari urwarizaho nansanga wenda afite nk'akantu gutya anyice agafata yigendere kandi asiza nanyije nge namuhanira si mukubise ndamuhunguye kuko mukubise namuhwanyiriza hano Saa kumi. Numusore w'imyaka 24 y'amavuko bigaragara ko gifite ingufu za gisuri yambaye ipantaro y'umukara n'agapira kirabura TV na Radio 1 bimusanze mu biro by'akagari ka Gacurabwenge abaturage bamwikoreje ihene bikekwa ko yibye uwo musore yabwiye TV na Radio 1 uko ngo mu masaha 10 za mu gitondo haribwo yibye iyo ihene akavuga ko ngo cyamuteye kuyiba ngo ari isambuye nyina bo miryango ye bagurishije ubwo yarafunzwe nabwo akurikiranwe icyaha cy'ubujura afunguwe ngo nibamuha amafaranga yavuye muri iyo sambu nuko ngo abaturage bari mu bitwa mu Musoni bamugira inama yo kwiba ihene zo muri uwo muryango kugira ngo yiyishure gusa nyuma yo kwiba gafatwa ngo aricuza akanavuga ko babajya inama be bamushutse yarambwiye ngo nzagende karekare cyangwa nimugoroba kugira ngo bitazasakuza oya nayishiye umukiriya nyishiye umukiriya tuvugana mu 25 amaje kuyica 15 ndabyanga birasakuza biba ngombwa ko bigera hano narafunzwe funguwe nsanga umurima wanjye wa mama barawugurishije banyima amafaranga yawo abandi baturage bahatuye barambwira ngo uzagenda ufatire ihene ngo uzapfe kugenda bari urwarizaho yaranshutse rwose ndabyemera ndi kwicuza cyane urubwa rwo kubona nikoreye ihene yapfuye kandi ndi umuntu w'umusore banyira urugo yakuyemo iyo hene bahakana bivuye inyuma ibyo kurya amafaranga yavuye mu isambu ya nyina umurima wagurishije banyina wabo na nyirarume Inabyutse ngiye gukingurira ihene ndayibura. Mbajije abaturanyi bati ntabwo twabonye wayijyanye. Batari kujya ya byose yaba ari shokeye. Nuko nange mbajije kwa kumuhungu wanjye witwa Safari ngo je yari yatumye umwana ngo ikiziri ko ngo mwikambari ngo rya metere 3. Bamwe mu baturage bo mu murenge wa Kageyo baje baherekeje uwo musore wari umaze kwiba bavuga ko yabazengerejeho batuye bamwe kwihangana biri kubananira bakanyuzamo bakihanira kugeza ubwo bamwe bamukuyemo ishapure yari yambaye kuko ngo nta muntu wambara ishapure wakabaye wiba simvuka nkana numva ngo ni mubyara wanjye simbizi ukuntu yazaga tukamwakira oya simukubise ndamuhunguye kuko mukubise namuhwanyiriza hano ubu wabambaye ishapure ugakora ibi yarayibye nayo ariko nge ntago nemera ko ari yakuye kwa padiri yahawe umugisha bizamugaruka n'ukuri kw'Imana umuntu wambaye ishapure kwaba ari umuntu w'Imana uyu ni umuntu w'Imana ukora ibintu bimeze gutya kikihene ihaka ariko n'uyu niho kugira ngo yirwe yikora intundi ihene ari umusombwa na gutya nabyo ni uyu muhungu ushokeye se ubwa mbere afunzwe bagabwe bazi ko agabwe yibye Uwo musore yahise ajyanwa kuri sitasiyo ya polisi ya Byumba umuyobozi w'akarere ka Gicumbi bwana Nzabonima Emmanuel yabwiye TV na Radio 1 uko muri raporo bakiri nyinshi ziba zigaruka ku bujura akavuga ko mu rwego rwo guhangana nabwo abaturage bajya babaha amakuru yabo bajura kugira ngo bajyanwe kugororwa murakoze cyane nkuko mubivuze ndetse n'amaraporo tubona mu minsi uko iminsi igenda tubonamo kuko aba bajura bagenda biba amatungo ariko ari ikindi kijyanye no gufatanya n'abaturage kugira ngo baduhe amakuru tukore mapping cyangwa se tumenye abantu dukeka ubujura tubashake tubafate tubagorore kuko Bamwe mu baturage bo mu mirenge ya Byumba na Kageyo hikunze kurangwamo ubujura bukabije baravuga ko gutanga amakuru y'abajura bigoranye kuko ngo yatange ejo yafungurwa akakwihumuraho ahubwo bakavuga ko hakwiye gukazwa umutekano atanazi munyarugendo mu karere ka Gicumbi